aba fande babayeho neza kandi none se Mickey uyu ni wowe kwa Regis eh nigeze ameruka nta musatsi Regis ahinduranya abagore atabahindura se waba fande nka Regis rubaye ni we twakiri ushize fata mikoro ndabona atari ejo ngira ngo hari abanje gusohoka inkuru zuko bibarutse ariko ukibaza uti se umuntu wibarutse ejo bwaki yajya mu murenge nago byashoboka ibyo nabyo byacangaga abantu Bana bonamo ko tafashe no kwidarapo bagaha mahirwe menshi ku murenge ari filime bagiye gusohora. On the other side which I think Rusine amahoro amakuru y'umugabo se. Ameze neza arakomeye. Ufite umugabo se? Muri iki? Ndamufite. Reka da. Seko baba amfuhira we bi. Ntabwo mfushya ahubwo birise rese burya. Yari agifite icyizere. Urwo rwego mwarugezeho? Nanyu mbonye magashinga. Oya, mushinga kuri mariko. Wai na, nase shaba vuna. Muri we muntu wa mbere uzu bwenge mbonye. Ni muntu wa mbere uvugishije ukuri. Ni muntu wa mbere uvugishije ukuri. Yengereza kamikoro. Kwarateretanye. Mhm. Birangira mikabimenya subira kwa Miki. The Choice Live. Misawa cyane ngira ngo muri studio tunakiriye Phil Peter wiriwe neza. Eh wiriwe neza babo. Meze neza cyane wambaye neza neza se nambaye ipantaro itisi ishati ibi nibyo bita muri iki kitwa neza niki ikitwa neza kuko wajyanisha wambaye neza iki kitwa nicyo kinyuma kitwa neza iki kinyuma ni iki kitwa neza eh urakoze rad wambaye neza cyane cyane ariko mwambaye neza cyane birameshe byo wenda ntabwo twambaye cyane Brenda nubundi se eh akantu kutudukweto turi neza ukoresheje inzara ukaba wazamitse inkweto urumva uziko yari uziko yarakoze bya bindi mane bari babona emoji ivuga koheriza akantu akantu muri trash ari emoji cyakora muri ga mufitanye ikibazo kiritse eh oya Brenda sha Brenda nta gusa ngiye mbibonye mikino kubajije ngo inzara se contribution yindi washyize Uyari ngeke kibazo ashatse kukubaza. Eh. Ni sawa cyane kabisa. Ngira ngo hari ibintu twatanye twibaza mbere, ngira ngo napitanye ngo twamubaza akagira cyo tubwiraho. Twatanye indirimbo DJ mu yatangije indirimbo, mu ndirimbo yatangije harimo arashoramya ya KGB, muri KGB, muri iyo ndirimbo rero KGB baririmbamo ko nabarimu bamubona ingwa n'amarate bakajugunya. Dutangira twibaza duti ese umwarimu ashobora kugirira crush umunyeshuri ni ikosa cyangwa nta kintu bitwaye? Umwarimu ashobora kugirira crush umunyeshuri we wende umwarimu muri secondaire ka tube specific kibanza kwibaza no kuba crush umuntu ayitegeka cyangwa atayitegeka ntago ayitegeka rero yaza kubishatse wese ni ikosa none gikurikiye ni ikosa kuba ari ikosa bituruka ku mategeko n'amabwiriza bahari kintu kijya kubikosa iyo kinyuranyije n'ibisanzwe byemewe niba nta mategeko n'amabwiriza hari avuga ku rukundo wenda rw'abantu bahurira aho mu ishuri cyangwa n'ahandi n'ahandi nta kosa ryaba ririmo ariko niba hari ibintu bandikira barimo cyangwa ugasanga inzego z'uburezi mu Rwanda hari ibyo zibuza urabizi yuko mu Rwanda system education igabanyijemo ibice by'amashuri abanza yisumbuye na high institutions abanza y'icuke hari buri gice kigiye icuke ntiziri mu yabanza se oya siba mu buri yose okay ya buri gice rero kigiye gifite urwego rukireberera urwo rwego rero rugira amategeko n'amabwiriza rutanga niba rero bitabujijwe ku mwarimu yakundana n'umunyeshuri nibaza ko kumugira crush nta kibazo ahubwo ibisigara birebwa ni uko ushobora kubicamo ukaba wagira amategeko cyangwa andi mabwiriza yicwa nk'urugero uwo mwana ashobora kuba atujuje imyaka y'ubukure bishobora kugira uruhare mu kumurangaza mu masomo ye ushobora kubyitwaza urwo rukundo rwawe nawe ukaba warukoresha mu itangwa ry'amanota cyangwa mwiyimana ry'amanota cyangwa n'ikindi kimenya n'icyo ari cyo cyose gishobora kubera aho ku ishuri ariko kumugirira crush bisanzwe mukabitandukanya n'akazi kandi yujuje imyaka y'ubukure ntacyo bitwaye cyane ko crush itanavuze guhita utereta ushobora kugira crush ariko ukaremaininga silent ntugire action ukora cyane cyane ko crush isobanura n'umuntu burya kenshi na kenshi bitakorohe guhita wa approaching ako kanya
sinzi niba tujyana kuri iyo page. Iyo bavuze crush akenshi na kenshi n'umuntu utabasha kugeraho byoroshye, ukaba wenda wazamugeraho cyangwa bikaba atari n'ibikomeye, ariko hari ikintu kibura ngo kibahuze cyangwa hari uko mutaziranye cyane. Nibwo buryo numva abantu basobanuramo crush. None se iyo bageze mu byerekeranye no kuba, reka tubwe habonetsemo icyaha, bashobora kuvuga ati umwana yakoreshejwe bino bintu bitewe n'uko umurezi yaramufiteho ubushobozi runaka, bituma umwana akora ibintu ibi n'ibi. Afite imyaka y'ubukorere yego, sibyo? Ariko umwarimu aramuterese, hajemo ibyaha mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ntibishobora kongera ahubwo ibyaha baho umwarimu mu mategeko, kubera ko yaramufiteho ubushobozi bw'uko ari mwarimu. Mu ruhango se wafunzwe. Niho bibarizwa. Hari uwimuhanga. Ikintu umaze kukumenyaho ni uko ibintu byinshi uganira hano mu kiganiro topic zana ziba zakubayeho mu buzima busanzwe, cyangwa hari aho wazibonye apana kukubaho wowe nka babu. Hari abantu nyine mwegeranye cyangwa ahantu wasomya kugakuru kakibazaho. Oya, ntago uyu munsi biratandukanye. Ni indirimbo mu yacuranze hano turibaza ati ko KGB yaririmbye ngo urumva nyine iyo story nayo iri mu ndirimbo nyine. Indirimbo nayo ubwo yatambutsa aha ufite icyabizamuye. Yego, muri nta kintu kibaho nta mpamvu. Ukuntu rero biri kujya no mu mategeko niho birimo kunshanga. Umwarimu ngo ashobora kongererwa ibihano. Tuvuge urugero, sibyo? Umwarimu akundanye n'umunyeshuri, sibyo? Baranakundanye official nyine, barakundanye, hanyuma wenda babafashe ku ishuri bari kwinyensebura. Iki wakose babivuze neza? Babivuga ngo iki? Kwinyensebura nyine ni ibiki? Iki kandi nabivuze neza. Vuga nyine ibintu byiyubashye. Byiyubashye ku bisobanuro. Kwinyensebura nabyo bitubashye? Ntabwo byiyubashye. Ubwo biratwubashye. Uri kumva? Hanyuma barabafashe inama bivuyenda nyine umwe byose bajye kumwirukana. Niki umwarimu ntashobora guhabwa we ibihano byihariye kuko nyine afite ubushobozi kuri uwo munyeshuri, ariko ibihano ahabwa ni reglement interne z'ikigo. Zishobora kubiza ikigo, zishobora no kutabiza ikigo, zikaba no ku rwego rw'igihugu. Ikigo ubwo nyine birajya muri education, kuko ikigo ntago wenda ni bimwe na bimwe bishyira amabwiriza yabyo, ariko usanga ibyinshi babyumvikanaho na system ya education. Ariko mu rukiko umwarimu ntago yabizira kuba yaryamanye n'umunyeshuri abaye yujuje imyaka. Umunyeshuri abaye avuga ko batabyemeranyije yamuteye ubwoba. Icyo ni icyaha kidahanirwa biturutse ku kuba byabereye ku ishuri gusa, n'ahandi hari hose byabera. Oya, ariko biratandukanye guhanwa wahanwa. Ariko iyo hajemo ko wari umurezi we. Reka nguhurugero, reka nkubwire babo. Ni ukuvuga ko gufata ku ngufu kose ni icyaha gihanirwa. Ariko ibyo bita impamvu nkomeza cyaha. Yes, impamvu nkomeza cyaha ibaho, ariko ntago yongera icy'itegeko riteganya ku bihano biteganyirizwa kuri icyo cyaha, keretse iyo mpamvu ibyari icyaha cya kabiri cyangwa ikabyara iyindi nyito y'icyaha. Oya, nuvuga ngo itegeko riba ryanditse ngo ravuga ati umuntu wafashe ku ngufu ahanishwa igihano kiri hagati, niyo mpamvu buri gihe bashyiraho hagati y'imyaka iyi n'iyi n'iyi. Ubwo iyo hajemo inkomeza cyaha ni hahandi uhabwa igihano kiremereye ariko kitarenze igiteganywa n'itegeko. Impamvu rero nkomeza na nyoroshya cyaha ni izishobora gutuma koko bavuga bati niba byari itatu n'itanu bamuhaye itanu. Yego, ntabwo bamuhaye itatu. Yego, inyoroshya nivuga ati reka bamuhe itatu mu itanu, kubera yuko urabona wenda nawe yagiye iwabo w'umukobwa cyangwa ishuri ryakoze patiri muha ibiyobyabwenge, ntiyari abigambiriye, yari asanzwe n'umuntu wenda witonda, ibintu nk'ibyo ngibyo, sibyo? Cyangwa n'umunyeshuri yabanje kumwiyenzaho, sinzi niba ibyo bintu byakoroshye icyaha. Ibyo bintu byakoroshye icyaha. Ariko ubwo abanyeshuri biyenza gute ko bari? Aza yambaye ntacyo. Uri kumva? Ugasanga wenda n'umunyeshuri arimo kujya muri ofisi ye amukora mu matwi, amuhuha, amubwira ati dore ya manota ya Brian. Niba iri tewe na ofisi nabonye ku ishuri numva iyo sitiri zitabaho. Uravuze ngo usanze rose bari. Gusa sinzi niba ibyo bintu wabiheraho ukaba wakumva ko byakorohereza icyaha, cyangwa bikaba byaba impamvu yo gukora iryo kosa. Oya, ntabwo byaba impamvu. Rero mu gihe rero iyo mpamvu nyoroshya cyaha kwanza nyine ni impamvu nyoroshye cyane, ntabwo ari impamvu mpindura tegeko cyangwa mpindura gihano. Yego, bigomba kuba muri hagati muri cya kindi. Urumva kuba byonyine yari ashinzwe kumurebera ntibihindura ibihano, ariko bituma wenda imbabazi zigorana cyangwa koroherezwa bigorana, ariko ntibihindura igihano. Nicyo ngiye nabivugaho.
si uribuka ko mu rubanza rwa Bamporiki yari yarakatuye imyaka yajurira ahubwo bagata bongera imyaka bakagabanya amafaranga kuko bavugaga ngo impamvu nkomeza cyane nuko yari umunyarwanda koko wakabaye azi indagaciro za karanze umunyagihugu buri umuturage wo mu cyaro yakoze icyaha runaka nubwo itegeko ridahana urizi cyangwa utarizi iraguhana waburizi cyangwa utarizi iyo mpamvu yonye nubwo ntihagije ngo isobanure impamvu hagabanutse amafaranga hakiyongera imyaka y'igifungo ariko ni ibintu byumvikana ariko bidahindura icyitegeko riteganya n'ubundi iyo myaka ndibaza ko yari iri mu itegeko cyane rero urumva ahubwo yayikoze kujurira kwe cyane kimwe nuko ushobora gusanga ati arikozeho kuri we nk'amafaranga ashobora kuba afite ikintu kinini avuze kuruta iyo myaka y'igifungo ko hari abantu benshi bavuga bati ngiye ushobora kumpaya naya ukamfunga imyaka ingahe nkazagaruka ari nuza akavuga ati dore itamakubitamo ingoma 2500 akazagabonye wa muntu wagiye mu muferege eh hari umuntu wiba amafaranga akasigaye ahishe eh mese ni wa mutipe wagiye mu muferege bamubanga imiresenyi sa nyapeshi yanyu buzima mu muferege akagakunga kumuka munani tugenda fata umubiri wanje ku myaka 20 ningahe mushire mu muferege nyakoza na batiri bamemesenge ubuntu yarebaga igihimba cyafashwemo yumberiwemo nibyo byari birenze ariko naye nabitekerezeho ejo bundi twagiye Zanzibar umujama wanje turi mu bwato atarinete mu mazi yaragiye kwifotoza azitaye tamwira aba irije nati ngiye urampayanye nzikuzanira muri ije ndi yaravuze ati ngiyewe ndoga urabona kunya pese ko nabonaga buriya bwato mwari muri mwarimo abona babasirimu mbobo zahagize zite oya ntago ari mbobo mana manuza umuntu uvuga ngo ngiye babo operating ngo mu mato urabizi kuma yacht ndakunda kuri beach zari ya nyine nini habari amato menshi cyane noneho mbere yuko duhaguruka urumva bwari buparitse aho ngaho noneho we irinete zagiye munsi y'amato urumva agomba kujya hasi mu mato menshi urumva akajya kuzitegera nta nubwo byihura hari yamuciye angahe yamucaga angahe urumva ndi mu bantu bake bari bahari bavuga igisiko y'iremba zuta ahubwo mwanegosiyete ndi kwibaza mwanegosiyete mute hanyuma we yashaka ngangahe byanze bikunze urumva utwo turi neto uwo mujama yari afite twari utu sunglass turi aho nyine twa relax urumva ntabwo mwagombaga no kuvuga amafaranga arenze agaciro kazo ni nka elfu kumi nabivumbuye icyo cyagenzemo ni ifoto ugereranyije urumva abantu nka bariya baba batembereye akenshi na kenshi baba banaryamye batinze byutse mu gitondo udafite amazi rero ifoto ntabwo yari imeze neza ubundi ni ifoto yaragiye kurengera nta kindi so umujama yaroze ngeze mu mbitekerezo ndavuga ntari kugutuma ubuze kuko yaragendaga tuturazibonye ntibabinanatubiremo ati muhumure icyabikomezaga abandi bantu b'abakoranaho nabo bagiye bongeraho ibiciro bakavuga ati nanjye nazira baguhaye bakihiringa rero ibintu byo gushetera ni bibi cyane wibaze ko byarangiye uwo mujama urumva twamaze nk'isaha yose mbere y'uko ubwato buhaguruka umujama yarazishatse arazibura abura byose n'amafaranga yes ariko ku mugoroba yaje kuduhamagara tubwira ko yazibonye umwaragiye sikiramo uwo mutipe n'ibiri wiziritse kabisa ku mugoroba yaje kuduhamagara tubwira ko yazibonye kabisa uwo mutipe ararenze cyane dusiga amafaranga aho hantu nkuyemo agasomo akahe isomo ryo kutava ku bintu never give up commitment consistency ibyo bintu urumva yuko ebana bigeza ku muntu ushaka cyakoze ni hatari ni sawa cyane ngira ngo ubwo ngubwo wenda icyo mu byo twavugaga icyo watubwiye muri cyangwa buri gihe kingana iki ngo yongere agaruka twigisha ikinyarwanda kubyo yakatiwe se kuko muri gereza hari igihe ushobora kuvamo mbere cyangwa ukanongererwa ibihano ahubwo ko muri gereza no wakorerwamo ibindi byaha byongereye turasenga ngo atazongererwa tuba ari byo yakatiwe rero byasaba kureba neza kugira ngo ntavuge ibitari byo mu byo twavugaga icyo twumvise ni uko ni fresh bivuga ngo biterwa n'amategeko si byo y'ikigo bikanaterwa n'imyaka y'ubukure n'ibindi bigiye bitandukanye ariko ubundi muri rusange nta kibazo cyo kuba umuntu kuko ni ibintu ntabwo haramugiramo ariko of course crush wa munga ni ntambwe ireba ngo uri umwarimu cyangwa uri igiki
Ese ubundi umwarimu mwavuze ni numwigisha koko direct ko ushobora kuba ari umwarimu wigisha no mu yandi mashuri. Oya umwigisha. Ubwo se yigisha mu yandi mashuri yabaramubonye ate? Oya mu mashuri yigisha ngo wenda ngo muri A level undiga muri O level. Urumva bashobora kudahura ari ikigo kimwe of course. Ariko badahurira muri class. Cyangwa wenda umwe yigisha muri section runaka ariko mubyita. Kumba numva ibintu byarahindutse. Tuge twigana amahere. Si umwe undiga mu yindi section. Ya gukasanga n'ese ko nta hantu bazahurira ngo amwigisha avuge ngo aritwaza ko azamuha amanota. Byose bagenda babirebaho isawa cyane. Wabonye yuko Rusine yagize gutya kamaneka akaboko? Video ya Rusine yateje urujijo rwinshi. Mbere na mbere abantu benshi ntago bari bazi yuko ibintu byo gufata ku idarapo se byavuyeho. Eyo byavuyeho. Ibintu byo kurahira ufashe ku idarapo byavuyeho. Sinzi niba iyo video muyifite. Eh turayifite. Noneho rero ariko DC bayi compressing dore. Ubwo wenda mwazana sobanuze se mbere byari bivuze iki ubu bisigaye bivuze iki ubu ngewe mfite nari ngiye kumena umucere ntacyo tubwire nta bantu bari kubyumva humura urumva ufite umurenge mu koka ngaya urumva ba ejo ngira ngo hari abanje gusohoka inkuru z'uko bibarutse ariko ukibaza uti se umuntu wibarutse ejo bwaki yajya mu murenge nago byashoboka ibyo nabyo byacangaga abantu bana bonamo ko atafashe no kwidarapo bagaha amahirwe menshi ku murenge ari filime bagiye gusohora on the other side which I think Rusine nuko buryo abantu babahanga rero ntibakunda no kugera nubwo bwenge bwo gukora ubu pranka cyane no kubyaza imisaruro irenze ibintu yaza ko yatekereje no gukora ubu murenge nyine ariko agacyamo wenda nako ga filime cyagakoramo naga content katwika urumva yari opportunity nziza pe ariko kuri we ngira ngo abantu nk'aba babahanga bakunda gutekereza ko bafite byinshi byo gukora they have better things to do kuruta nyine guprofit ibintu biraho ngaho akavuga senda ya gufata umugore n'ubukwe bwanjye ngo mbigire gute ndi gihe ni time nakwandika bori irenze mu murenge bashyize udututi turazi ko bavugira ijambo ry'Imana mu nsengero bagomba kuba bateretse ahantu ho gusomera of course bakibaza bati se yabyaye ejo bucyagenda abandi bati Knowless baramubaza ava mu kwa muganga ajya kuri coding ya album iheruka ngiye cyane urumva kandi niko we yavuze niko babitwibye tugira ati rwose ngiyewe the next day naratashye niba ari ahubwo na same day ati nari mfite na record ndi kurangiza album cyane ntabwo ariko bose baguma kukirira so ariko ukibaza koko se nawe niko byagenze babu oya ntekereza ko ahubwo wenda atari ko byagenze utekereza ko byagenze gute uko ntekereza ntavuze ko ariko bimeze nuko ntekereza ko ashobora kuba yari barutse mbereho mbereho atpana tibarutse ejo mbereho ubwo ni nka ryari mbereho wenda mu cyumweru noneho wenda ahubwo bakajya mu murenge kuko umugore we muza atwite kuba yaratwise byo ndabizi ko yatwise kandi muri Gen Z yo ku iheruka nabona gatagitwite ye nubundi amakuru avuga ko yaramaze igihe yarabyaye abandi bantu bakavuga bati koko se Rusine afite imyaka 24 kuko ndibuka ko watubwiraga ko Rusine yari Rusine yigaga i Butare yari food prefect wanyu wiga Butare prefecture ya Butare se oya Rusine ariko ni mutoya ko Rusine yaje Butare 2018 yari food prefect abo babaga barenze cyane 2018 rwashize imyaka ingaha 6 kandi nibwo wasoje secondaire oya nibwo Rusine yaje kwiga Butare muri kaminuza muri kaminuza 2018-2017 kandi cyo gihe yarate nk'imyaka nka 19-20 urumva rero ko ashobora kufite nka 24 cyangwa 6 yakuye mu bibiri ya covid oya nyine ndi kugereranya 2020 ntabwo yabakuye ari bo babayikuyeho
ikindi hari n'igihe abantu bagirirwa ubuntu bwo kwiga bakiri batoya cyane cyane kabisa ibyo ni ibintu biba bishoboka cyane barusine ntago ari mukuru usuri kuvuga ko atari mukuru ugereranyije nande nawe umwana Esteri waririmbagana oya cyane ndavuze ngo ntago ari mukuru cyane kuburyo nyine iyo myaka ari igitangaza kuba yabayifite ya ikindi nuko abantu bavuze bati ninde uzaruyobora niba agize Mose w'umukurahira kandi buryo abagabo benshi ngo barahira babatekereza ukuntu bashyarinze imitungo bavunikiye n'abagore kuburyo aho kurira ahubwo wafunga isura cyane n'ese nimba urumva nimba yarabyaye imbere urumva batarafatanyije mwe n'imwe kuyigeraho ndose sanze aho gura mu bebe avuze ati diru ndayikoze iyo ndira mu bebe ufite imitungo rusi navuze ati ndabirahije finally aserebwe so urumva rero rusine no kurira kwe nuko ntwaya tubona ari serie ahubwo abantu bageze ngo we buri wajya kubona rusine ari serie se eh none ntago ari serie ah ni serie cyane niba jya kwa cyane urumva abantu bahise babona ko ari prank yuzuye ariko rero ndi kubona atari kurira nanjye ariko ihanagura gusa oya ya mwijwi buri yawumvishe namajwi urabyumva ko ya ni yasepfuye rwose yarize biri serie ariko hari undi muntu wambajije ati ni ryara bakinnye ba filime mwigezemo bafata aho serie ikibazo ati ni ryara bakinnye ba filime batakitinze ako umuntu we mu rukundo kurira n'ibintu byose cyo twavuga congratulations kuri Rusine ikibazo nari ngiye kubaza byaba byiza atari icyo kibajije muri makereka kimbwire nyikubarize oya ikanyihorere nyine na ari yo kivuze nta gaciro cyaho yifite. Wa kimbwiye nka kikubariza cyangwa Brenda akakikubariza. Ubu kintu Peter Hans urajya ngo wasanga kiri mu gishinwa. Wenda ko rwa kivuga neza. Igishinwa. Ata tukiri mu kibazo nari ngiye kubaza kirago kirashekeje. Na kugeza ni nka urumva warira se? Kugeza na nungu. Ya bazabanyarwanda bazumirwa. Ubu bugiye. Nari tumaze neze ko nta kibazo ibariza cyane n'aga ni seri urugo bitekereje neza zikarengo kumubwira ngo koma musose no oya uzi ikibazo yarengejeho nyuma yaho se yahise yarabanje aramubaza ngo nyuma y'uko ngo batsinze igitego cya mbere umutoza wumvishe warira umutoza amaze gusubiza wenda nyine nawe ahita akurikizaho ngo none se umutoza bamara gutsinda igitego cya mbere wumvishe ari nk'umukinnyi wafata ugashyira asuga mukubita ariko umuntu nyine yavuga ati reka nyine sinabwira ko mamusa bure iki kibazo ngibaze mpite nsohoka oya ubwo reka mwereke ubwo zagenda utavuze ku nkuru nshaka kuvugaho njyewe cyakoze reka mabwire mbona ngiye rusina agera ku bintu byinshi mu buzima mani sinzi ukuntu mbona mwahiye mu cyo toringo yakoze ubukwe se ni iki cyadanje iki nicyo kibazo se wageze ku bintu byinshi oya no kuganda ngo tumenye ari iki kinyejana ubundi kera urumva umusore yabaga abayeho aragirira iwabo abahinge no kujya gushaka bakamwubakira bakagira gute nyine mana ukabona ko ari bwo agiye yaba umuntu agiye kugenda gutangira kwiremera ubuzima bwe byibura nibwo agiye kugira ikintu yakora ukabona ko byibura kuzana uwo muntu no kubaka umuryango ubundi cyari cyo kintu cyonyine cyo kugeraho gihari byabaga ari ibya danje ariko uyu munsi ubu ngubu abantu basigaye bakora ubukwe abantu bakababonamo gusesagura bakabonamo ibibazo byinshi n'iki n'iki bakabona ari n'ibintu binasanzwe ukuntu biba byabashajije njye ntago ndabyumva gushaka nicyo kintu kiremereye umuntu ashobora kugeraho mu buzima bwe ikintu gikomeye akarira niyo mpamvu byabaye ibintu bikomeye cyane niyo mpamvu twabigarutse inshuro nyinshi kirakomeye se koko ikibazo cyanjye ni uko kivuga ariko kwemera ukavuga uti njyewe Isimbi Brenda nemeye kubana n'uyu muntu tugashyira wenyine ndumva ari cyo kintu kigoye wenyine nicyo kikugoye bre oya nanze kuvuga njyewe na Filipita mpitamo kwivuga njyenyine ariko sinshaka kugenda utavuze ku nkuru ya Bahati n'umugore we Diana Bahati wo muri Kenya bongeye basubitse ubukwe bwabo inshuro ya kabiri umugore yavuze ko atari ready yo kuba yajya yamanuka kuri alitari akajya gukora ubukwe bakambikana impeta nyuma y'imyaka irindwi yose bamaze
babana. Nyuma y'imyaka 7 bamaze babana. Umugore yavuze ko atari tayari. Umugore yavuze ko atari tayari. Yavuze ko atari tayari. Eh. Njewe navuga yuko ari byiza. Wende icyo atari tayari n'icyo ntazi kuko n'ubundi barabana. Ntekereza ko wenda arimo aravuga ati nge ntago ndaba ready yo kubana n'umuntu wenda byemewe n'amategeko n'Imana n'umuryango ndumva nshaka kube ni time nakwicomokera kereka amenye icyo avuga atari ready n'iki cyangwa ugasanga hari ibintu wenda batarageraho yifuza ko babanza bakageraho mbere yuko bakora ubukwe ndamutse menye icyo avuga yuko atarimo ready nicyo naheraho kabisa numva yakoje cyata gusa ni step nziza muri rusange ubaye wumva utiteguye gukora ubukwe wabireka rwose aho kugira ngo tuzajye kukumva tukumve uri mu bintu by'imiguruko urumva muri guterana amasho yakora gift byabaye hasi hejuru popo ibiki n'ibiki cyawa ubiretse kabisa ukabanza ukabatayari ubundi ukazabona kubukora Ubukwe ngo babushyize muri Gashyantare 2025. Muzindi nkuru rero dushobora kubwira abantu nuko kugeza kuri ubu ibihembo bya MTV Video Music Awards byaraye bitanzwe mu ijoro ryakeye kimwe mu byavuzwe cyane ni uburyo witwa Tyler yahigitse abahanzi bakomeye cyane haba ari muri Leta Zunze za Amerika ndetse no muri Afrika ni ikiciro cya Afrobeat yatwaye imigembo yarahanganye n'abarimo ba Chris Brown ba Usher ba Davido na ba Burna Boy dore ko Burna Boy yari afitemo track ye yitwa City Boy yarihanganye Tyler indirimbo yitwa Water ikabikomeje kumugeza kuri Babu abantu bakibaza bati iyi category ya Afrobeat yashyizweho umwaka ushize muri VMN ubungira ngo yaririmo iraba ku nshuro ya kabiri niba tere ya gatatu noneho abanyamerika bari bajemo ba Usher ba Chris Brown sana sana kuri track yakoranye na Davido na Loje Sensation ariko Tyler yabatsinze. Tyler yabatsinze. Abantu rero bakibaza bati ni icyerekana ko Afrobeat giye gufata isi cyangwa ni bya bindi nyine abana babahereza utuntu bakagira ngo babaye abadanje. Oya, muri hano ujya kubarahera kuri rimwe nyaka kari ibintu byiza. Nyaka kari ibintu byiza ikintu kinini cyane bivuze mu muziki wa Afrika muri rusange. Ahubwo bino bintu binahereza isomo abantu reba nk'ukuntu Tyler wati mukoreye ibintu bidasanzwe bidasanzwe kandi ari proje imwe kabisa bino bintu bikwiye kwereka abantu ese urabizi yuko video Tyler yafatiye muri Kigali Arena niyo yamukubise bore ari kwisukaho amazi ku kibuno biri mu bintu bya pushinze iriya ndirimbo kabisa muri hari muri performance ya Trace not really ni muri Giants of Africa yeah Niyo ya Masai Ujiri? Niyo ya Masai Ujiri. No, ukira ajya kuri stage nta muntu wabimenye, nta muntu wamumenye bro. Yari atari aba big deal. Masai nabonye yaje kwa Sherry Silver. Yaraje. Ko nabonye waragiye yo si ingingo nyamukuru ya kiriya gitaramo urayiza. Ingingo? Nyamukuru. Ko si ingingo gute? Ahubwo uvuga wenda icyo yari. Impamvu nyamukuru nyine. Impamvu ya gitaramo. Nzayi impamvu nyinshi. Wa, hari imwe iruta izindi. Icyambere ni gara sibyo. Ariko ikindi ni no kugaragaza Sherry Silver Foundation nyine Manu, uko Sherry Silver Foundation isigaye ijya guperforminga muri Iburayi. Foundation isishinzwe performance. Inyize. Performance yandise. Iyo ariyo yose. Foundation ibishinzwe performance. Kandi performance yarakozwe niyo foundation. Uko wavuga ngo ngozi ko ngo ngisibo TV ngo isigaye ifasha abakene ngo. Akazi kayo ni information ni entertainment. Ahubwo uzi Peter. Ako kabara kiyenge foundation ni nayo impamvu nyamukuru. Uwo munsi yari hagambire gukorwa fundraising niyo mpamvu yari kwisonga. Nyine. Fundraising. Yego. Nicyo cyambere. Yego. Sasa bakoze fundraising yangahe? Ntago bayavuze yose. Bavuze angahe buri wese yagiye avuga yo yatanze urukumva ntago bavuze totari ngo nayangahe kuberako hari n'abantu batanze amafaranga ntibayavuga nka Masai Ujiri amafaranga yatanze ntayo yavuze
kandi byaravuzwe ko hari ikintu yatanze n'abandi bantu batanze amafaranga hari ikintu yatanze ni yavuga umufungo wowe watanze ngahise ko twakoherije nka Detroit harya n'ufasha yafashwa yisaza Peter reka twakira abantu birwa bacu bande bageza ngo ngira ngo natanye biri kuguruka n'abakinyi ba filime benshi murabazi cyane murabitswe kuri Detroit Live tujya mu bintu bye bitandukanye tujya muri cinema mu muziki n'ibindi bye bitandukanye niyo mpamvu rongera ngo duhurize hamwe twakire Mickey madamu afande none se waruzi kumuntu hacyabura yabonekereje amaki akeneza arya ubwo mikoro narayikize hanze abafande babayeho neza kandi none se Mickey uyu ni wowe ko wa regis eh nigeze ameruka nta musatsi regis ahinduranya abagore atabahindura se wabafande nka regis n'ubaye ni we twakiriye ushize fata mikoro ndabona atari we ni njyewe wowe urabona nanjye ariko ntangiye kwibaza nga tumva babu ndeba neza ni wowe se njye ndabona atari we pe tuvugisha ni ukuri ko imana kandi si blague cyuzo uko turi mu kiganiro cya I swear God but I kept wondering ko that guy yavuze ngo Mickey ari mu nzira Yeah, biri serious? Yeah, utagera ngo nugupfuye. Wari wagize ngo ni muntu nkuzani. Like okay. Maybe ashobora kuba atari kuko bari bambwiye ko azana na regis nta regis ndiko regis ngo bimeze bite ako mana regis sha mikino nubanza musigaye muhahira muri amishop kabisa urumva ntigeze gukora interview na Mickey ndamubaza ati none se kubura umugore wa fani ntabwo muri amishop sha kuntu sana no ubanza muhahira muri amishop amishop ariko ntabwo bitwika kuko baba bashyizeho ama discount oya ariko ni kigaragaza ko bari muri urwo rwego abantu bafite amafaranga yo kugabanyirizwa urumva turakora kabisa ako cyakora Mickey kora hano regis wamubonye amagashinga kabisa kuko iwanyu ni batari nyagatari oya ni mu busanzwe iyegereze mikoro ni wavuki bakomoka ise mu busanzwe iwa yayingwa ababyeyi ni nyagatare nyakawaita cha uzubwenge kabisa ndakubwiye ngo regis ahubwo nafatireho kubera atafashe turakujyana none se mwe muzamugurira imodoka ko nabonye ejo bundi regis yamugurira imodoka ah kareka ubwo se ninde waba wayiguze dore ninde uzaruyobora Ayo urije. Oya uzubwenge Mickey tunabyihorere. Nese ntago ubu nahindutse to. Eh? Nahindutse. Oya wahindutse cyane to be honest. Ah. Niyo yawe umuntu mwari ko wahindutse. Ikindi I guess ko shakwa ari ubwa mbere ubonye wambaye ipana. Turanahorana. Ese babu wabonye badahoberana nk'abantu baziranye? No, ese navuze ko bataziranye njewe. Bahorana. Eh, bahorana. Eh, turahorana. Ako babu uje umubona yafite isoni z'ikintu ntabwo yabasha kwihisha uje umubona ntabwo yabasha kwihisha neza ntihijire iki ariko bajya bavuga ko ariyo prime y'abanyamakuru nyine kumenyana n'abantu benshi n'abantu bagiye batandukanye twamenyanye izo prime ko mwaziriye mwazitangiye 2011 kandi uhindagurika mpindagurika gute ubu ngubu nkumenya bundi bushya ishimire nyine ko ari cyahindutse ni cyaremwe gishya ubwo kimwe bikiboke yavugaga Umeze neza ariko ndashimira Imana na amahoro amakuru y'umugabo se ameze neza arakomeye ufite umugabo se muri iki namufite reka da se ko baba amfuhira we bi ntabwo mfushya ahubwo birise rese burya yaragifite icyizere urwo rwego mwarugezeho abandi Imana ni yabandi bana kabisa uvugana n'uyu babu umuretse kumwibanda afite umukunzi afite umugabo rata niko sereje reje mvuhera kimwe nterete Oya humura ndagutereta. Aba bana ko baje yegereza kamikoro. Nanyu mbonye magashinga. Oya, mushinga kuri mariko. Wai, nasi shaba vuna. Muri we muntu wa mbere uzubwenge mbonye. Ni muntu wa mbere uvugishije ukuri. Mwana wanjye. Ni muntu wa mbere uvugishije ukuri. Yegereza kamikoro. Ko ntukaje wisubira umugabo ni uhindukira ko. Ariko nta ibyo yavuze ni cyari kuvuga. Ariko ntago bivuze ko tutateretana. Ni wenda yafata abandi akabyazamo imishinga ariko nta. Ariko wowe tukiteretana ni. Aha. Ah, harya yitwa nde bamwita nde? Yakwivuza bari zizina uri afite umugabo. Ako se babu. Eh. Bari zizina uyu nguyu. Nirengiye kuvuga. Ngako se babura mushaka yee. Nuko ibintu byo gucana inyuma biri gutrendinga se niyo mpamvu akomeza gutsimbarara ku mugore w'abandi. Ariko kubihakana nicyo kingenzi. Ako biryo habisangiye. Se wumva? Oya. Komeza umusangize.
Ah, kibazo mfite. Bicho bisangiye we. Witwa ndera atareje. Ako nitwa Regisinye. Irindi. Nitwa Moza Rolene. Moza Rolene. Ese wanterekeye amaso ntoyaterekere babu kubona arimo kwirebera Miki. Nanjye turebane maze. Sara cyane ndi mufi fataho Regis. Urande byo namaze bafataho. Kandi Regis wambwiye ngo mwageze ku rugo. Umeze neza se. Miki se ko ari umuntu ubaye wo mu bugabo mu buzima bw'umugore n'umugabo. Na uramufite ko bavuga batimbwira wo mugendana nkubwira uri we ya ntawe mfite ubona ntacyo akurusha ubona ntacyo akurusha ko mufite nacyo si kinini si kinini kucyo gisuzugura kibonera aho gishaka ati musome bavuze ko mfite ishyari maze kubibona erega ntago erega nyine impamvu kugira ishya nuko utamurusha kinini ikintu ufite ntago umurusha ntago ari kinini ubundi yaramutwaye erega ntitwabitinda Ah, byapfiriye heze. Arabizi. Tubwire byagenze gute? Yaramwaye Regis. Byagenze nyine gute duhe story? Mbivuge. Naramutwaye saburiya we cyangwa Waru. Waru umutwaye. Ako nari mwishi. Twibwire byagenze gute wowe? Byagenze gute? Twarateretanye. Birangira Mika bimenya subira kwa Miki. Yasanze yarabonye ishitanga. Eh, se bamwongeje amapeti. Tubabarire mwitabe turebe. Mwitabe twumve. Twumve. Eh, se bamwongeje amapeti nta kiri sergeant. Yes, mushaka mwitabe. Eh, ushire ukore. Oh my god, phone yanjye basikanze kumufata. Eh. Muhamagare. Ugura musonora ngo. Karame shundira ivu umva. Ntugire ibintu uvuga. Umva, ugira ivu. Ngoraki? Ndagukangiye ndamuzi. Amugiye kumuhamagara. Amwitabye ngo iki? Karame shundira ivu. Wo ya uriya kugiye ngo iki? Ngoraki? Umutsirikare koko ngurira iki? Ubera amugiye ngo ndi live ngurira iki? Atishije mate. Ari Pitareka ngumbwire Shaurukundo ni inkoni komwe Da Shiraho kufarire ritwumve ko Eh ufite anote nshasha ya bibiri Simwe amafaranga muri kuyakura Shiramo twumve ikibazo kivutse Ubwa mbere nyakozeho Byagoranye Ubukuru baganira ngo byagoranye Gusaba Oya ni mpamvu nuko yarandebye kuri tele yarambura Eh umuntu bashutinga ashobora kuba ari package nyumva iryo jambo byagora cyangwa siri mu Jesus ariko muraziranye package ntago baziranye turi rata y'ukuntu y'ukuntu wari umutwaye yaramutwaye uyu mukobwa yaricaye ndabivuga ariko nturakare ndagusemba bazi we nta offense bizatuma tabisubira kandi nundi wese uzabigerageza uzamenya ko uzabivuga aho nzabivuga yaricaye abona ibintu bampa aravuga ati ko bagenda kose imungu nange ndamusaba Sha agigira Regis. Rekata. Aramubigira. Gute? Abonye mbimenya. Umubigira rebo twenda bayiyambitse hano. Eh, wajyaga kureba Regis naje ari hafi ya ntacyo. Sha, babuze n'ubyagenda. Ndabivumbura ita ashaka kwikoramo prank. Umva ari mushyiremo iyo prank. Ngo ngwe kiburetse gato. Ngo warabafashe ahita ashaka kuvuga kari prank. Kwara bya prodinze rero. Ariko buri uziko bira ibintu bikora ndisa tukubeshya video irahari byanya byo twararwanya eh nyuma turi iyo ese ubwo buni ngombwa kugwanira umugabo abagabo si bahari umva nkubwire baba nyine nagura umugabo wanje kuri nk'umugabo wanje ubwo babona ukuntu barwanira umugabo ayi nka data twese ariko ibintu byose aba ari prank nase nasabe wasanga ari prank sabe se yakoze sabe yakoze ikintu niho nyine byagenze bite yo ya wasanga na sabe ari prank byagenze bite bya sabe se nange simbiza ko nabonye ariko uziko sabe ubwo ngubwo ari uyi ministeri mane wa ministeri y'ubuzima nange niyo ndi kuvuga cyamugende cye bite kaka video yakinye se ah kunga ko nange ndi kondi katunwerese katunwerese eh nakushamu batwaye nakunga ko ndi kuvuga
oya muranyuzurana gatwaho icyo ku ka video iki sisi yavuga ati rubyiruko rwose inzoga siza abato iyi wasanga nyine yari pranking urubyiruko ngo kumbariza abato iyi gahunda iri utazabekira ministeri na ministeri y'ubuzima we pranka sinzasimara muri aka video ntagasimbuka ariko hagasimbuka ngo yari prank ministre abahagaze ntaga bayavunitse nanjye nibyo ndi kuvuganye no none saguma ahantu hamwe sinabonye aca kubaje ne yabavugisha babwiye bahita bamuterura ariko abasore ya kantu ya mukantu kagahege n'ukuntu eh eh araninjiriye giye kugira abantu katari ya rese tugomba kunywa rese aca mu gahegene yego kugira abereke urumuzamu bigenza mwanwe ngo sabavunikira iki abavuna kuko yavunika kwa oya ndabazi cyavunikira pana abakivunikira nyine cyo kicyo wabuze Icyo wabuze ni gushaka umutwe wa babavunikira. Ni icyo nyine. Ni ibintu muri kuvuga ndumva bidahora n'icyanjye kabisa. Yo babu bite. Yesa shima. Nari mu ikomburerade. Ni ukuri. Nanyi nari ngukumbuye dukana kera kabisa. Si mukumburanira kuri televiziyo mwebwe. Uziko n'ubushize yagize ishyari no byebuka. Tubwire rata uvuze ko Regis aguha byinshi. Duhereye kuri aguha byinshi ni bicyamaze kugwa. Uriya yafuhiye. Wavuze uti yabonye ibintu byose ampa aravuga ati ibintu ndabisaba. Yabonye inzu abona imodoka. Ni byinshi gift nyinshi niyo yazicishaga abakobwa gutya tuba twitana ngo tubest. Ubiyegereza kamiko. Yego best we. Ako ba best mama mugomba gusanga sambiye ko turi inshuti se. Babu, iminota irimo iragenda iducika ahubwo nashaka kubaza na Lorene ko buriya we twaraganira ubushizeho gakeya ubwo nawe uri muri career yo gukina filime. Don't you